panya ni jina la utani ni zina ryakabyiniriro panya bivuga imbebo mu kinyarwanda panya ni imbebo ko impamvu amwita imbeba ushaka ko wenda ritaye ntago afite taye nini ihambaye ariko agakora ibintu nyine biri mu bwenge urumva hanyuma ubundi uyu muzamu nagiye mbona ahantu bandika ko ari umuzamu ngo wa kabiri ariko siko bimeze ago ari umuzamu wa kabiri muri ikipe ya Yanga ni umuzamu wa kane wa mbere si wa munyamari bitanera bamwita Tigwidiara aka the screen protector urumva we ni we muzamu wa mbere w'ikipe wa Yanga ni umunyamari urumva ngo nyine ngo nahita bo wa kabiri akse reka kutis aye buretse mbanze nkubwire uko bimeze uyu munyamari si umunzamu wa mbere ni we ni umunyamari Tigwidiara the screen protector yari na kapiteni wa mari muri cyane wa kabiri yitwa Abutuwari Buhamid Musheri niyo muzamu wa kabiri ekipe ya Mutibwa Sugar niyo muzamu wa kabiri Abutuwari Buhamid Musheri umunya Tanzania yasinye itatu niwe wa kabiri wa Yanga niwe wa kabiri uwa gatatu yitwa Eric Johola yakinaga muri Grenoir Burundi emaye Ramazan Kabwili ya Kepanya muzamu wa kane ikipe ya Yanga yaramubwiye iti ku myaka yawe mike kuko azuzuza 22 mu kwa 12 22 urumva aracyari mutoya baramubwiye bati ntago Ramazan Kabwili nk'umwana wacu mu Tanzania twebwe tugiye kukubeshya uri umuzamu mwiza ariko uracyari mutoya aba bazamu bandi batatu bari imbere yawe barakurusha experience wowe nubona ikipe uzigendere aho kugira ngo tukwicire kariyeri urumva umuzamu azuzuza 22 mu kwezi kwa 12 urumva aracyari mutoya yafatiye ikipe y'igihugu ya Tanzania batanyije 17 batanyije 19 batanyije 20 byiciro byose yarabifatiye urumva yatijemo fatana n'ikipe ya Yanga imikino itari myinshi urumva ariko ubu ngubu nta mwanya yarakibona ikipe ya Yanga rero ihitamo kumurekura urumva nuko rero binyuze muri Cedric yarangiye Rayon Sport umuzamu yitwa Ramazan Kabwili hanyuma biza bikuraho ikintu cy'umuzamu undi wari wavuzwe mbere witwa Rukundo Onesime Rukundo Onesime rero afere imeze gute byagenze gute kugira ngo bamureke kuri Rukundo Onesime yifuje amafaranga menshi muri diru Rayon Sport yahuriye na KMC ku isoko KMC ya muri Tanzania iyi KMC rero ngo iri guha Rukundo Onesime ibihumbi 30 by'amadolari urukumva mu gihe Rayon Sport ntabwo yigeze itangaza amafaranga riri guha Rukundo Onesime ariko ngo ari hasi cyane ugereranyije n'amafaranga KMC iri gutanga urumva ngo rero Rayon Sport mesaje y'ingozi babwira yuko bageranyijeho free zombi babona umukinnyi wabo adashobora kuza muri ekipe ya Rayon Sport agomba kwigira muri mesaje y'ingozi nibwo rero ikipe ya Rayon Sport yahinduraga icyerekezo TV Burundi yerekeza i Dar es Salaam sibyo ko nandi makuru nakomeje kugenda nkurura kwerekeza muri KMC kuri 30,000 y'amadolari nagize amatsiko menshi cyane yo kwitanya muri KMC kureba abazamu barimo harimo umuzamu witwa Nurdine Barora numuzamu wa mbere ikipe ya KMC agakurikirwa numuzamu wa kabiri twa David Kisu numutanzania bakuye muri Gor Mahia yaciye muri Namungo cyangwa muri Zaza na nkareba nkavuga Onesime amafaranga 30,000 ikipe ya KMC yo yahita yatanga direct kandi ifite abazamu babiri bakomeye ariko igihari ni uko nyine Rayon Sport yo yahise iva muri diru yerekeza kuri Ramazan Kabwili banatubwira ko yageze i Kigali mu masaha y'isaa 7 z'ijoro kugira ngo ashyire umukono ku masezerano ubwo yabaje hari umunyamahanga uza wiyongera ku bandi twabonye muri ekipe ya Rayon Sport ubwo ni uko bimeze by'umuzamu ubwo abanyamahanga ariko baracyakomeza nako Moussa Camara nawe ibije biriho bivugwa ku buryo bukomeye cyane Moussa Camara indege 2013-2017 aho ngaho atsinda Rayon Sport ngira ngo byari ibitego 10 avamo ajya muri Ismailia bamuguze mu 50,000 by'amadolari mu Misiri higeze no guca mu ekipe yo mu gihugu cya Tunisia
akaba rero agiye kugaruka bikaba abantu banabyibuka neza cyane ko afite ahuriye cyane n'uyu mu cyanyu mushya Traore Traore umuntu ngo ari nawe umugira inama ariko hanga wamugari ikintu kirimo sinzi ko bashobora kuba bafata Traore ngo bamusinyishe kwera ko byavuzwe ko ushobora gusinya nyuma mu cyano vaipazi ugasinyisha Traore ukayitonyirukana sinyisha Moussa Camara amahirwe menshi nuko Traore Rayon Sports ushobora kutamusinyisha mbo reka duhere kuri iki cya Traore Traore yaraje bahita bavuga bati ntabwo twahita tugusinyisha barabanzajya gukora ibyo bita medical test kupima ibizamini by'ubuzima basanga ntabwo ameze neza surtout mu ivi ubwo rero ibyo biriya bipimo Axel niwe ari bugenda mfasha mu materme ya kiganga nibyo bita MRI se niho mucisha cyane cyane ari ukuntu byo bivuga no mu magambo arambuye bavuga ngo bakoresha ibyo bita resonance magnétique resonance magnétique nuvuga ngo ni hangaha uzumva umuntu akubwira umuntu ngo bagiye kumucisha muri radio radiography sinzi niba mujya mubyumva nuvuga ngo nyine ni icyuma gucishamo cya ni icyuma kabuhariwe gucishamo bagakoresha ibyo bita Rayon cyongereza babyita lezers niba nibuka neza bagakoresha amareyo ku buryo bapima nyine buri bice by'umu kuko umuntu ajyamo wese mu kirokano kameze nk'agatanda bakagushyira mu rugo ukaryamo bakakohereza mu rugo rw'umashini runini umeze nk'ingunguru ukuntu nini urumva hariya rero niho bagenda bareba kabisa abaganga b'inzobere bagenda bareba buri gice uko kimeze bijyanye n'amakonsultansi y'abakoze bakareba igice gishobora kuba cyaba gifite ikibazo bakakireba rero muri ubwo buryo bw'ikoranabuhanga bakoresheje amarazeri ku buryo badashobora kwibeshya na gatoya ni nayo mashini bakoresha bagiye gupima uburebure bw'imvune umukinnyi yagize cyangwa indi mvune yari yose y'umurwayi cyangwa ikindi kibazo cyari cyose yes rero bamaze gusanga Traore afite imvune icyabayeho ni ukuvuga ngo hari ingingo yaganiriye n'ubuyobozi bwa Rayon Sports abwira ati ariko nta mwataka wundi dufite ntabwo twahita tumureka ngo agende aravuga ati i Burundi kuko niho yakuriye hari ingingo yanakina bibaho ko abakinnyi rwose ashobora gukina umwaka wose sezo yose kandi afite imvune ati rero biterwa ahubwo wa mugani nuko Excel abivuga n'uburemere ifite ati rero iby'imyitozo kuba ataritwaye neza mu myitozo nyine ngo umuntu arashyira file cyane cyangwa aratsinda ibitego ntabwo yari yagira fitness cyangwa se ntabwo yari yiyumva muri bagenzi be nawe yari amaze igihe adakora imyitozo n'ibindi mureke tumugerageze mu myitozo turamuhaye match ya vipers iminota 90 tumupime koko turebe ko ari n'umuntu ufite ya mpano ushobora no kuvuga uti niyo namutegereza gatoya abanza gardio fitness igaruke cyangwa se nanarwane n'ibintu byo gukira ariko tube tuzi ko dufite umwataka muzima wazadufasha nk'uko imvune ya Eric Nyendahimana ihari nkuko yarwatubyaye ihari ariko babasinyishije n'ubundi byo bibazo nkuko yawe saruwe nayo ihari nayivugwa kandi nayo ihari ariko barabasinyishije byo ntago bigeze babirengaho kuko baba bavuga bati n'ubundi gihe kizagera akire amere neza adukinire rero we yagize ibyago mu buryo bubiri hari ukuba hari icyo kibazo cy'imvune hari no kubona umuntu utari kugaragaza n'urwego ruhambaye aba bandi nka Eric Nyendahimana nka rwatubyaye bafite izo mvune bari gukira cyangwa se bari kuvamo ariko bazi urwego rwabo ko rusanzwe n'ubundi ruri hejuru si abakinnyi Rayon Sports itazi si abakinnyi isa n'ikoresha test iravuga iti n'ubundi ni ikibazo gusa kigiye nibakira n'ubundi bazaduha umusaruro wo ku rwego rwo hejuru uyu rero urumva ko hajemo akantu ko gushidikanya n'ibi ibya Camara byaje uyu nguyu yatangire ase n'utekereza ko bigoye bigahita binatuma rero noneho ntekereza iki cyo kuzana umuzamu Rayon Sports ni muzanye umuzamu w'inyamahanga Adolphe nawe urabizi ko atari yakira neza ni ukuvuga ngo amahirwe menshi ni uko ari uzabanza mu munyamahanga Ramadan Kabwiri niba Ramadan Kabwiri abanje mu izamu rya Rayon Sports urumva ko Rayon Sports izaba igize abanyamahanga byibura ab'imbere bazaba basigaye kubanza mu nibane kandi ifite Mbirizi ifite Rafael Osariwe ifite Onana abo ni batatu bivuga ko Camarage yababaye wa kane kuko ubwo baba bagiye kwatakije undi mwataka bikaba birarangiye aho umuvandimwe Paul Were ntiyaba agiye kurya benshi nawe umuntu witwa Paul Were cyangwa Rafael Osariwe Paul Were yahirya ahubwo niwe wahirya cyane kubera iyi mpamvu hari umwana ukina ku mwanya we witwa Arsene abantu babonye match ya Vipers abantu bose batashyaga uyu mwana wakinaga muri Espoir ntabwo abaho umwana ufite ukuntu akurura umupira mu bihe bya Gareth Bale wa nyawe wa wundi wa nyawe muri prime time za Gareth Bale kurura umupira akinjira asa n'ucengera boxer kuri imipira mikwa agira mereye cyane ikindi Paul Were ubwe yibwiriye hari ingingo ati njyewe
ntabwo narimaze cyangwa ari myitozo sindagaruka neza uzabunyihanganiye abamuzi muri Kenya abatoza batoje hano mu Rwanda nka bakaza abatoza hano mu Rwanda nka bakasa no muzi Kenya kuba ko ari umukinnyi mwiza cyane nubwo ngaro ukuntu nawe ku bintu bijyanye no kumarura ikinywaji ngo ntagaba yoroshye abantu bano bati noneho ari hariya kuri Rayon Sport bar izaba ari ibindi byeri ya Kenya ngo arayinywa cyane arayibasha rwose ya byeri ariko cyangibyo n'ubuzima bwe bwite umupira warawuzi rwose Paul we abantu rwose muri Kenya umuntu yavugishaga bara kubwira ati Rayon Sport ibonye umukino bo wenda nawe bya bikibazo cy'igihe ashobora kuzagera akazamura urwego ariko icyumvikana cyo nuko ari amahitamo yandi wenda aba yabuze nka buri Olivier ntibyakunze ko bagumana cyangwa undi muzamu w'umunyarwanda ariko akisere rwose njye manumva ikipe yakageza umuzamu w'umunyarwanda abakinnyi imbere buriya bakabiri bo banyamahanga batanu buriya Adolphe bamugirira ikizere oya umva afite ikibazo cy'imvune hari n'ibintu byinshi nyine bimaze igihe bivugwa yari ibere no mu bizamini bya secondaire urumva ntabwo atangira imyitozo rimwe n'abandi yari arikora hari akankigali birasa naho wenda umutoza avuga ati kujya kumutegereza ngakire yongera agaruke byaba ari ukuntiza muri gahunda n'ikipe ishaka igikombe kamfata undi mukini ariko Adolphe mu byukuri yakabaye n'umuzami yaza kumera neza Rayon Sport ari kumuri rayinga polisi yabari avance bari kwitabaza nemeri cyane cyagi ibintu bya Olivier bigisakuza n'iki byose bari kwita profite bakazana mvuye kuri Emery nk'umuzamu w'umunyarwanda kandi wari ufite profile wari kuri calibre nk'ya Olivier ugiye kuko nabazamu bose bafite profile y'ikipe y'igihugu bari kwita profite rahariya kuko wageragezaga gucisha amaso mu bandi bazamu b'abanyarwanda ekipe ya Rayon Sport yashoboraga kuba yagura ugasanga ntago bari bameze neza bari babakame bariho basezererwa muri ekipe ya police bakame ariko nawe mu muzaza jone twabiganiriyeho n'abavandimwe muri Rayon Sport hari ibintu byagiye bimuvugwaho mu mpera za sezon ibintu byo mvuga byo kuvuga ngo hari ukuntu ngo hari akantu yaba yarariye twiyo tubivuga nta muntu tuba tubishinja abantu bajye bo twumva neza munasigaye avuga ikintu kuri radio ugasanga abantu babikwije ngo wakonfirme sinkonfirma kuko simfite icyo bita corruption detector sindi mu nzego z'uperereza rwose ndavuga ibivugwa bivuga ko Rayon Sport yavuze tuyu muntu uburyo avuye muri equipe arabize bageranye n'ibibazo bikomeye cyane bajya mu nkiko bijya mu nkiko murabyibuka urumva bakame we yari ari kuri blacklist hakaza n'iki kintu ibyo ni umuntu yakabirenze atari ko se ashoje ate muri police ko police nayo ngo yari igiye kumwongerera rwose ibiganiro bimeze neza bavuga bati ni gahunda atari ko yajemo akantu ko kuvuga ngo yari simvuze ngo wamuhaye ninde mumbabarire sinshaka icyo mvuze ibi byavuzwe ntawe mvuze rwose nibyo ubwo rero Rayon Sport ahise imushyira ku ruhande iravuga itoyana agize kuba yaravuye nabi tujyanye mu nkiko agize kuba avugaho ibyo byose kandi bakame yaragize sezon nziza iteye yaragize sezon nziza ubwo rero polisi yari imeze nabi kamwe yagize umwaka mwiza rwose niba yaragiye Emery bakaba bamubuze bakame bikaba byari byanze ariko urutonde rw'umukara muri Rayon Sport bijyanye n'ibyo bibazo byose kimenyi akaba ari muri Kiyovu yarari yongererwa amasezerano yarari muri Kiyovu abandi bazamu bari hari bakomeye ubwo ni Pierre wa Peri ubwo ni Sebwato wa Mukura ugireba ni umunyamahanga ugireba muri ama equipe akomeye nta handi hantu cyo Rayon Sport ye na Fiac Rice Kigali nta handi Rayon Sport yari gupfa kubona umuzamu avuga uri ku rwego rwose ariko se ndibaza Olivier harya Olivier ngo yatangiye gukina hanze yaragiye Olivier nawe yaragiye muri Arabia Saudite yaragiye na Kevese Kevin aragenda ari na yajyanye na Aimable yajyanye na Aimable nubwo ibya Aimable nawe byavuze ko bijyananiranye ushobora kujya kuri abo bakinnyi noneho Kevese diriye muri Rayon Sport bimeze gute ko nayo byavuzwe kipe ya Kevin aramugarura nawe byaravuzwe abantu barabizi ko yaragiye muri Kowete mu ikipe mu cyiciro cya kabiri ya coach Pashao wanamutoje muri ekipe ya Rayon Sport ariko bantu ku munota wa nyuma inkuru zaje gusohoka zaje kuvuga yuko Kefa ashobora kuba yaragize ibibazo by'ibyangombwa ibyangombwa bavugaga ibyo ari byo aho ngaho muri Kowete hanyuma aragaruka n'ejo bundi abantu baramubonye kuri Rayon Sport Day
by'umwaruko naramubonye ari kumwe yarahari na bamwe mu bayobozi banatanga amafaranga menshi bagura abakinnyi muri equipe ya Rayon Sports muhirwa muhirwa Prosper bantu rero banahera naho ngaho bavuga yuko Kevin ngo yaba ashaka kongera kugaruka muri equipe ya Rayon Sports ko yarangije amasezerano ariko abantu bakavuga bati Kevin ukurikije abakinnyi rayo yaguze abanyamahanga yewe n'abanyarwanda batari babi Keve koko yaba akenewe muri equipe ya Rayon Sports nizo mpaka rero ziri mu bareyo ariko Keve we kubera urukundo agaragaje equipe Rayon Sports bavuga ati n'umwana wacu n'umwana w'ikipe igice cyose yaza tukaganira ibiganiro bikagenda neza ariko yaba indi option biramutse bibaye ko atagenda akaguma muri Rayo uzi option nahisemo nakse cyakibazo twavuga cyo muri Mediane buri ya Rayon Sports at least yabibonye umuntu yazagikoresha byibura nka usariwe mu gihe atakinye none ubigahereza ahubwo umwanya wawo ndi Paulo ye twavugaga ku ruhande bivuga ngo icyo gihe none ibyashoboka 11 ishoboka icyo gihe nizamashyiramo na Madan Kabwiri kabiri sibyo ko nabonye Didier yasimbuye agakora ibintu bihambaye nabyo nibyo kuzibazwaho ariko rero twe twashyize n'umuntu Nkunziza Felicien n'umuntu Patrice ya mbere n'umuntu gatatu ni ganijuru eri soro muhanga cyane tumwa defense mu gihe batari bakiranye ndahimana na rwatubyaye twabonye hari gukinamo mitima wakinye neza kuri match ya Vipers mitima afite na taye nziza sinzi ukuntu defense bondi yamugora na ndize Samuel niwe wenda baba bakina ariko tuzi ko mu gihe baba bakize ndahimana wundi agomba kuba akina na rwatubyaye mu mutima wa defense ariko ari ndi byo bishoboka tseri yo gufata ndahimana nk'umuntu akinaga muri Mediane kandi kino nk'umunyarwanda rekaba yamusunika imbere mu gihe yakina yakira akaza muri Mediane sinzi kubitekereza ariko reka tuye dufashe 11 ishoboka noneho ya Rayon bose bahari bose bameze neza dushyiremo na Camara dukore icyo bita kureba Rayon ko 11 iri combined beza bahari bashoboka bose twaba n'imvune zakize twibaza tuti Rayon yabimeze ite wenda tujye na bench mwizamu 11 gusa bonye na bench yore mwizamu na Madan Kabwiri kabiri inkuru nziza Felicien mucho Didi uri kuri Didi njye kuri Didi nyaryamye kabiri Didi gatatu ganijuru umutima wa defense rwatubyaye na ngenda himana Mediane icyo gihe muhire yajemo Samuel umusize se ko bavuga ngo zakina rwatubyaye ntago yahigikanye na himana impamvu bitayeta bikunda n'abakinnyi babiri ngenda himana wabuzwa n'amafaranga yazakarya benshi kibazo ararwaye nyine ufavuga bakize ntago wahita bakira mu ntangiriro za champion byibuze ubwo mu ntangiriro turavuga anyway bazaba bahari bari abakinyuze ahantu ni kubatekereza kwa 14 kubatekereza mu mukino wo kwishyura ariko ari kera kuko performance nabonye ameze hafi atatu ane performance nabonye ya Samuel na mitima ubwo hakaba hari nahirwa hafi aho ngaho urumva bari abakinnyi bashobora ko bashobora ku resista muri iyi mikino ko nabonye ari partnership nziza n'amuka bagira icyizere na coach hari ingingo na abakinnyi azi si ubwa mbere agiye kubatoza ariko kuhita ufata umukinnyi na n'imvune bari bafite aba Eric na rwatubyaye ukahita ubahuza yaba ari risk ikomeye cyane kuri equipe ya Rayon Sports ntabwo ndi kubabona mu minsi ya mbere ya shampiyona byibuze ndi kubabona uhagurikiye nko muri jurna nk'iya gatanu kuzamura cyangwa ya gatandatu wenda bashobora kutaburira rimwe wenda ushobora gufata wenda Samuel ndizeye vice captain uko twabibonye wenda ukabashobora kuba wamuha undi ukarotetinga wenda ugakoramo mitima n'iki wenda binajyanye rwatubyaye akaba yazamo wenda genda amera neza azamara fitness umunsi ku munsi kurushaho bitewe n'uko azaba ahagaze icyo gihe ariko kubakuriramo rimwe bose simbibona ntabwo byashoboka none Mediane ya Rayon yabirimo mbirizi ikabamo Muhire Kevin na Breze mwitekereza mute mbirizi gatandatu Breze umunani Muhire akagicumi noneho bigatanga shwa ya batatu b'imbere baba ari Onana baba ari Paul Were ndetse baba ari n'umuvandimwe Camara mu gihe yaba yasinye warugiye gupanga ariko 11 komeza upange ugendeye kuba hari noneho tugendere turebe uburyo bazatangira bakina rutsiro ngo nuko ko Camara ntabwo turi bumushyiremo ntabwo turi bushyiremo na Muhire mwizamu Ramadan Kabwiri kuko yageze mu Rwanda arasinya kabiri mucyo Didi gatatu ganijuru eri tuma defense mitima Isaac na Ndize Samuel hagati mu kibuga uwo bita Mbirizi Eric
afatanyije na Rafael Osaluwe Olise mya Nigeria amazina baratatu biranaryo hako yavuga imbere yabo gatoya hagomba kuba hakina kabuhariwe Ndekwe Felix playmaker sora mashota remereye ruhande rumwe arakina uwo bita Onana Paul Werner arya bench Arsenal ataka kurundi ruhande hagomba kwata ku munyamahanga ubwo yakabaye Traore mu gihe tutari twabona ariko zikatarasinya ubwo ndabigenzana ubwo Camara iyo ndege yafashire mutsi mugeje mu Rwanda ku gihe ikanarandinga ntibe ya indo kuri Rayon Sport Day ubwo yabo mwataka Camara Camara we yazahita yatarebye niyo kipe yaba ryo kipe sibyo ko Paul Werner impamvu ni kugira ubwoba sibyo ko kuri Ndekwe ngiyewe ndamukuramo Ndekwe nkiremo Blaze ko Ndekwe reaction nagiye numva muri bamwe mu batozo ba equipe Rayon Sport yagize performance nziza Ndekwe by'umwihariko ku mukino wa Vipers twanamubonye nubwo ndutavuga ko ari ushanwa ryo gupimeraho umukinnyi no muri amarushanwa y'agaciro twaramubonye Ndekwe rwose yaragurukaga bonaga ko afite imyitozo ugeranyije na bagenzi be Ndekwe rero baramushinja ikintu kimeze nk'icya jihad kera bita ngo ni déchet technique umukinnyi mwiza ufite umupira mwinshi uzi kugumana umupira uzi gutanga umupira uzi gushota ukora ibintu byose ariko bakavuga yuko muri animation ibiko babyita uburyo nyine muri ayobora umukino ayobora umukino muri animation offensive ikipe ishaka kwataka ijyana umupira imbere asa nkaho tindana umupira bitari ngombwa yana utanga kawutanga ubona bitameze neza bitameze neza bakavuga bati rero Mbirizi yaba ari gukasa ari kuri gatandatu muri abantu bamukurikiye kera ni Burundi bavuga ko gatandatu yakina neza kurusha ibindi bintu byose akaba ari Osaluwe akaba hari na Blaze Blaze gakina imbere yawo wenda Blaze yanafatanya na Osaluwe gusa naho bombe bakora playmaking role ari babiri donc Mbirizi gakina gatandatu wenyine abandi babiri bamukiye imbere bafatanya mu gutanga imipira nabyo birashoboka iyo nayo ntabwo yaba ari icyumvikana ni kimwe Rayon Sport ikimo icyumuzamu ni cyiza Okay nabo banyamahanga buri hano tuvuga nacyo bitwaye wazaje barotete ngari giye match bikeneye usari windizakena na Paul Were bijyanye nyine na adversaire bigiye gukina uko ameze hanyuma kubagira ari barindwi cyangwa umunani si bibi uzakoresha batanu ariko ikigaragara cyo ntabwo abantu banyuzwe na Traore gusa niyo mpamvu bavuga bati Camara manutse noneho nibwo abantu bapfundikira bakavuga ati noneho reyo yarashyewe aracyarimo Moussa Camara ubageje imyaka 28 kuko aza 2016 yari afite 22 ariko statistique ntago zari mbi igihe yamaze kitari kirekire ibitego 10 yabitsindiye equipe ya Rayon Sport ajye muri Ismaili bamuhiye 50 by'idolari yaciye mu equipe akomeye yo muri Maghreb harimo za Algeria muri Muha nibuka neza ama equipe muri za Tunisia nandi ma equipe menshi mu Misiri nandi ma equipe menshi cyane akomeye yiganjemo muri Maghreb aho ngaho hejuru ngira ngo rero abakinnyi bagiye baca muri equipe ya Rayon Sport biganjemo abakina muri abakomoka mu bihugu byo muri Afrika y'uburengerazuba bagiye berekana ko ari abakinnyi harya Camara niwe bagurishije nyuma kugera amatsinda inde cyangwa ni dia Camara sageze yakina amatsinda ubwo rero ni dia yaragiye kera ko rero yigeze kuba iri muri Algeria ibura amafaranga y'ubwishyura igira amahirwe rwose byakomeye abantu batangiye guhamagara za kigali yarazibanganya ubwo se nawe yigeze igitego cya Rayon Sport mu itsinda ya USM Alger bakananganya baranganyije igitego cya Rayon Sport na DR aha ni we rero Rayon Sport ahise mugurisha icyo gihe nundi yagurishijwe mu bara rero Rayon Sport irahari match ya Vipers yasize ibimenyetso rwose ko Rayon Sport ihari yo kwitegwa unarebye ni la geste rwose yakozwe n'ubuyobozi ugutumira abandi bayoboye Rayon Sport ukabona barahobera nabishimye harimo ubumwe harimo gushyira hamwe ikintu cy'abantu babifuza kuri Rayon Sport hanyuma Rayon Sport yanabonye amafaranga icyo kintu ndakigarukaho naraye nigwiriye ku nkuru nge nizeye neza amafaranga avuye ku mukino Rayon Sport na Vipers muri rusange Rayon Sport yinjije miliyoni 71 Kristo mwana w'Imana wabambwe igogota ku musaraba bakuramo miliyoni 11 za dupas Stade Nyamirambo
urumva akisere amafaranga menshi yuzuye yuzayiniza ku mahoro wabonye ko abantu aya kumahoro yararenza ahubwo inyamirambo nibwo bwa mbere kugahegwa kabayeho kwinjiza amafaranga ahara gutyo n'imibare amasegonda make yonyumbisha uburyo uvuga ngo stade nyamirambo yakubise yuzuye no hejoro nkuko abantu bari banabuze naho bicara bahagaze hasi buri gibi irimo 13 Akse, dore imibare yoroshye. Kanda akanyenyeri kakoreshejwe. Akanyenyeri kakoreshejwe. Na kareyo. Yemba kuri yakwe muri Rayon ndani. Akse. Biroroshye. Uzi ukuntu byoroshye se? Itike ya make ari 5. Hakinjira abantu 10,000 bishyuye. Byaba ari 50,000,000. Bivuze ngo kuba zaba 10,000. Ibyo 10 ntabwo ujya muri stade. Ngo iki? Oya bijyamo. Ndakubwiye ngo 13 reka imibare yose nayifite ngiye ibihumbi 10 byo byajyamo byo biroroshye cyane uko nyamirambo ingana 13 reka dufate 10 bara 5 ubaza abantu ufasha abantu 10,000 bishye 5 ni 50,000,000 muri VIP harimo abantu batishyuye ubwo rero iki harimo nabishyuye invitation niyo mpamvu akseri byavuga bije na bya 13 Yes, I'm going to go to the house. Uriya ni umupira ibindi byo kuba yaratsinzwe na Vipers nabyo nta wabishima ariko first of all umupira abantu bawubone bawurebe bawenjoyinge bishime ikipe bayegerezwe ishyire hamwe abantu ikipe bayiyumvemo ibi yabo bayiyumvemo bayisantemo Rayon Sports buriya bigumye ko byatangiye uyu murindu hari mubareje uyu mwaka Rayon Sports yatanga challenge yatanga kazi cyane bigumye uko bimeze nuko byageze hagati nawe ujye ubimenya reka turinde turebe kajya kubona ukabona